Abanyamakuru beza babaha ifoto nziza. Ba basore rero baza kuvuga amazina y'izakowe, baze kudukundira bave mu rwuri maze begere hafi. Baraza gukoresha umwanya muke, amasegonda arasuma dusanga iminota iragenda ituzengurukaho. Ish, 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 ish. Uko ubona aha ngaha, ndi agasore karekare, ndi agasore kananutse gashinguye, ndi agasore rwose disi kazunguza utubuno ntitugende neza, ariko byapfa kuba. Yembe nyange we, nyange nyange we, iye niye barebambe banane mukondane muhane mwamuganire bantu mwiburwe bakobwa imuberwe ateye mwatugaye emukesha igitaramo yehe yehe nimuberwe bateye mwatubyaye neza yehe yewe yehe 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 nimuberwe bakobwa nimuberwe bageni beza karahava bashyitsi batubyaye ayiwe iye nimuberwe bakobwa beza n'abasore. Mbe mutahera mwiza ntore y'iwacu dutaramanye mu gitaramo nyarwanda, wiriwe neza bwarana amata kuruhimbiwe. Ndaho, ariko nakubonye ngira ngo uri inka. Ariko nubwo wumvishe ndi inka, nshobora kuba ndi n'inyamamare nubwo utabimenye. Binyereke. Umva ukuntu ngewe ngenda. Nuko. Dore ngewe rwose mbarusha abazi y'inyamamare. Mbe mutahira, ko ari umutahira nabonye hirya aho ngaho, akaba afite intwaro nziza, akabikoze nk'umuheto, kandi yari yanyongoreye yambwiye ko yagushobora kurwanya akakwambura iryo shyo. Nubwo yagutera rwose utiteguye washobora kumurwanya. Ndi rwigiriza ahabwa mu rwatajeho kamitima ingamba zinyisha imituku. Ngayo nguko rero. Nuko nabonye rwose numva wabishobora. Nabonye waje uzirongoye. Yego. Ahubwo tubwire amazina y'inka mwadukwereye. Tuti niyo tazikirare na veterineri yayiteye inanga itagera ubwanduzi iyo yindi yo natwa mu mihigo. Yarayitsinda itambuka itigisi cyaba atayifuza ikivugutiro kibika bwaki. Dore niyo muhaguzi ihagaze igahaga imbarusha amazinya amabarira atambuka neza kakava. Namwari we, nyange we, mbe nyange, nyange naraye nyiha mu bikombe by'iwacu nsangayo. Nasanze amajana magana giswahili ikarinda abana kuvubuka, dore ikarinda abana gisukutura, tutinda barahiye, dore niyo muhaguzi ihagaze igahaga imbarusha amahirwe y'inyamamare, inka y'igisinge n'amigambi y'ibyeyi imbarusha amazi y'amarere ya rwarutaho. Iratambuka gisi igatera amatako mu bikombe by'iwacu gisi, dore niyo muhaguzi ihagaze igahaga. Ndabonye nawe igiye yakabyaye, dore ni amajana n'amagana gisi yarongoye ni wa mutahira wese geze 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 ava mu bikombe by'iwacu mu igenamigambi y'imanza intore. Nyange Abazungu bazibonye ngo ni iza kizungu ndabahakani. Ntibavuga ibindi buzungu, baturusha amataje n'amatiku, ntibaturusha gutunga i Rwanda tugira inzu. Baducungiye abahungu, nisinda agahungu mbicika. Burya ndishinze y'udutwe tunyonambara agatsinda nibonye bapfa kure. Mutahira acutse. Mutahira mwiza rero ndibona ngaha rwose sinagusuzugura, reka nkore mu ruhanga. Ngewe ubona ndi Byiringiro Jean Paul, Jean Paul wa Nyamasheke, Nyamasheke ya kare. Kare y'u Rwanda, u Rwanda rw'Abanyarwanda dutaramiyemo. Reka nze nanjye nkwibwire rwose ndi mwene nde mu Kinyarwanda gisesuye. Ahasizagaye uzansange hakurya aho ngaho ku ntango iwacu Nyamasheke, uzumva ukuntu rwose dukora mu mitana tukibwira abatanazi. Tuninjye musabutibika mu mikotaniro ry'abahizi rudashaka gushingura amacumu avuze ururimi ruzivugo rwanjye. Nawe rero ko nawe nuve uri mwene nde. Gereka mbanze mubwire amazina y'inka z'iwacu. Izi wacu zirimo Seminega, Rukinga, Ibanza, Rutirwa, Uruhinga, Rwangura, Minyoni, Imbizo mu Mwumba. Data mvuze amazina y'inka ntabwo mvuze y'ibinyobwa. Data nkundira ishyikirano y'inka. Data yarambwiye ngo kwakira no kwakira amagana. Aka karambere ariko n'ubundi n'ibyanga ndabisohora mu byeri. No. Elize, njyemeruka mu ishuri kera. Hano handitse ngo ikira, hano handitse ngo iki. Iyi fa iravuga ngo fiyansaye, iyi a ikavuga ngo amagambo, iyi na ikavuga ngo nakubwiye, iyi ta ikavuga ngo twembi, iyi a ikavuga ngo amagambo nakubwiye arasohoye. Reka nisemurwe njye kwinywera ubuki. Mutahi nosigara wivovota. Ukubona ahangaha ndagasore karekare, ndagasore kananutse gashinguye, ndagasore rwose disi kazunguza utubuno ntitugende neza ariko byapfa kuruta. Mubyeyi wambyaye rwose izi nkuyo ureba hano databuja n'icyatsi cya umuturirirwa. Abakobwa bo muri uru rugo kizabarinde kugumirwa. Munyakirire izi nkuyo zirimo icyatsi bita umuturirirwa, kizarinda abakobwa bacu kugumirwa. Ndagira ngo nanjye umwe kuri ayo mata y'abashumba rwose unankorere kuri iyi nshyimbo, tuzahora neza rwose tukazivana mu rwuri tutonesheje. Kamwe databuja kishe konseye wa Kicukiro n'ubundi bari bamuteye icumu mu ipantaro irashwanyuka. Murakoze n'ubundi nubwo aka ngaka gasa n'amaganga y'inka ariko umuntu yapfa kwihangana. Rwose databuja ndagushimira rwose kandi ndagushimira ukuntu umuhaye rwose umaye ku mata y'abashumba. Murakoze cyane. Kajye kubwira databuja hirya aho ngaho ko yewe icyo nabishima. Reka njye na hariya kwa databuja. Ni umusore ngenamigambi kandi mu manzi ndatabara rwose, akaba ari njye umusore udakoranwa mu ikotaniro ry'abahizi rudashaka gushingura amacumu avuze uyu ruzivuga urwonge. Mubyeyi wambyaye rwose databuja amaye ku mata y'abashumba kandi ndagira ngo rwose mvange, dore ko ari amajana n'amagana, twayavanye mu majana tuyajyana mu magana. Ndagira ngo rwose nanjye unkore mu ruhanga, wanumye mu rwuri kuragirana n'uramutera udakoranwa mu ikotaniro ry'abahizi. Cya gihe umutera ingabo mu bitugu, umwari wari wanteye muteye umujugujugu hakurya aho, nawe utoboye ibura asigaye urugiye kuntwara icebe ry'inka. Ariko kubw'amahirwe y'Imana narayikingiye, ndagira ngo nkore kuri inshyimbo niyo dukoresha tugiye kuzahura izo byedisi, dore yari amajana ariko twashyize mu magana. Ukore mu ruhanga rusigiriza urunogereze, ubwatsi ndagiramo rwose buratohagiye databuja mubyeyi wambyaye. Murakoze murakagira Imana. Ndagira ngo mpamagaze ba Mutemba Shyushyu, ntabwo uru rubavu rwose rwashiriye mu kuragira ayo mashyo, urubavu rwose rwarakenyutse. Ndagira ngo atebuke rwose azanwaze amata y'abashumba. Mbe Mutemba Shyushyu nyaruka rwose. Aya gacenyero wese amagambo yiwe Rwanda rugira yawe nimumure baragiye Rwanda rugira yawe nimumure iwe Rwanda rugira yawe nimumure baragiye. Madamu rero mugejuru nubwo ubona hari agatera ariko ni amakoni abiri gusa. Irya mbere nibagira amenyo, irya kabiri nihisha mu nda, turaba tugezeyo. Marena turangaza imbere. Mbega ngo ndatangara, siniyumvishaga ko nagira amahirwe nkayo nagize mu.